fazer o conecte? É. Uma. É mesmo. Tá aí. Tudo a comer. É. Onde é isso? Por que não é ninguém? Já não é. Harina vai andar Ah, que vaso. Ugo. Ah, na linha é ano. Quando eu tá, era então na linha vira e aí já mona ama. Não né, sem zinibá usando bem o ganha. Tu casa tu é na home moji. Há o guri dinco coto da sangue ande tu cana cani. É, quando é? O cavalo tu vai já coto lona. Oi, na Na no ihisha tuje ta muntu wazi twokukira ngo tukaganira nama Oya imashu kwandike ka uririmba abantu bagafashwa Oya boje abantu boje kutubara no guru kubavuga ko umora bomba nta uzabwo Oya saba na tugende we uzamagara hakiri kare Nanje nzare bo kuntu mucika mu rugo nzi Oya sawa Kira ino twifata gasefe Sawa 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 ndaje. Eh sawa ni kare. Nari nagukumbuye baby. Sawa. Kundi yuwe ni cha bamamagarira. Kuri munsi ataro ukora hari. Ubonse sahora ntura tayinze ku mamagara. Ni kare ubu. Makuru se sheri. Mesa ko ndite kura mamagara gute. Haro. Kura mamagambo sheri. Hari ikibazo se? Oya. Ko gushekera ye. Oya, mama ranye umva uri ko mamagara gute. Kabuze iki ubuturage kukubwira sheri no kugushekera. Oya uzatuma mama. Kana nta kibazo manshi kukubwira mu sheri se. Oya uzatuma. No kugushekera niko tuzaba tugira hano mu mujyi. Urumva? Nahubwo. Nari nkiyega hano, nari mvuye ari ahijya kuri banke. Tavuga ati kanje hano nubundi nari ngukeneye ko tuganira ah nari nkeneye ko uzabona umwanya tukaje ahantu wenda yisumbuye habohotse tukaganira kuko ari zo nesha kukubwira kandi nikaba tutabiganirira hano nyenze ntitwabiganirira hanga oya oya kareka mashi hano mu rugo ntitwaganirira hano byaba byiza dushatse ahantu tukagenda tukaganira kuko ni ibintu by'agaciro nshaka kukubwira ariko sinzi ga niba uzambonera umwanya ngo tukagenda oya nkeretse usabye papa gahosha oya none se papa wawe si ngombwa papa wawe uzemere uze tugende tuganire uwo mbona nk'isaha imwe gusa n'amahoro oya ni ukuri sinakubesha papa ntiyanyemera sinava mu rugo atabizi wodirupe karibu muraho muraho Mas não comece. Tu é tu lá, ó. Tu lá comece. Cozima ali que você papa o pra. Como é? Qual que é o meu chinês de ouro tu acha? Porque eu já comi o ato tu acha sanga, gamu tu liga. Imecha chegando no zico. Tukarya twakubitagaho amazi bikaba birarangi ariko nta gihugu twaje oya nta kibazo uvuga icyo bakwakiriza nta kibazo ntibazanire amazi nta kibazo Samuela Samuela Salame mama wino hano wari uwaza ukora iki hari kuri telefone mama si telefone kuko utiyumva Eu já fui um monstro mais. Eu cansei. Agora eu sou ranga. Não sou uma mulher que lhe telefone. Tchau, Wissig. Wissig, o que é o meu nome? Foi ele que me trouxe.
Wama wihuta. Niko pase. Kadukomeza tuganiye ga nubwo umwana agiye kuzana amazi asanga twatuganiye. Ariko iminsi yungu ganayo. Asigaye ari ntabyo. None gasinzi nimba twoganiye. No, no. Chaco Kingenza. Haricho Chaka Kobi. Murawa Namuzukuri, Quatan is an Ije, Ikamisa. Twemba. Otumari Kuritangira. Kabisa rero kuri nyine kugeza kuri uru rwego ariko ejo bundi naritegereje nkoje kureba sanga abandi bose baje nyuma yaje kwara basenge usibye ejo bundi nje ngo mare ndavuga ngo rekaze kumukuganiza icyaki neza naje kukubwira ngo naje musengere ku pasteur Musengere ku pasteri murabona je twatangizanyije kanisa n'umugabo mukuru kandi pasteri ubizi ko abakristo benshi ari abo muwanje baririmbyi bari mu kuririmba ndetse na mwana uri mu gucuranga bose nabaje kandi ejo bundi urabizi ko umukobwa wanje aherutse gushakwa hanze tuzoza dufashe kanisa ariko musengere Naje gabiri kuba pasteri zanambara nkanabego ni pasteri no pasteri none ga musengere bito kya kingeze oye sawa urakoze cyane kuri aya majambo ngiye ndakumvise kandi cyane ariko muzukuri sinjewe ubishimiye bintu nzagenda biganiriza abacu dukorana niba ubona ko ari ngombwa tuzagusengera uvuze ute pase ngo uzobwira abandi mukorana yego oya si uko naje jewe nabitekereje urabizi ko tuvukana neza uri muzara waje mama wawe mushenge waje neza numara uje kubibwira abandi jewe narize ngo usengere nka muzara wawe niyinga uzotanga itangazo kuvuga ngo zikiye nawe tumugize pasteur hanyuma nuko muzotegura umunsi wo kumusengera ariko nuje kubibwira abanyarugafu ntibazemera ndakurahiye nicyo narije kukubwira nka muzara wawe wese ko bimeze bazakwiga niba babona ariko ari ngombwa tuzagusengera mureke naje mvuge teteka uvuge iki nawe mureke avuge Mure, hara mucho avuga se nawe. Mure kavuge nawe. Cyo ko narimbonye. Narimbonye umusengere. Je wumva? Umusengere kuko icyambere mwatangizanyije kanisa. Yeme bacu. Iki ni mu byara wawe. Urabona nabantu afite ni benshi. Sinakubwira. Bibaye byiza wo musengere. Je ni ko mbonye. Sinya kumutaza ni mushita amazi yo kunywa. Reka ndebe. Samuela? Usanga ari cyangwa ipfumu ni telefoni. Ubaraje. Ya tunane gufundura nimba apfuye.
ntabwo ari uko bazafundura amazi papa Oprah nuko ndabizi se wa mwana we ntabibonye hati ese wagashoboragira ngo hari n'ahandi nayigeze kuyabona se none se yaje hari rero muwanje wazambera mu gikombe nkamwere gusaba kuye ku rusi ntahandi ndabona bene y'amazi Ogasco. É que eu não conheço mais nada que eu. Como é que a bona o mundo é só que o piquicha? Vamos curir a mazi. É que eu mais nada que eu cheva. Basta. Mugende musele. Kandi. Mureke nzozanye icara ku ntebe y'imbere. Nimara mwaya mazi. Nimushaka izo kwigisha je. Nimukazabimbe se zobirwanira. Mureke banyarwa bagende bazabigisha. Ariko mu nsenge. Zoboza mu prano mazi. Arariyo shoba mu. Ndiko ngega gutaha. Muzosigaraga mamwitekereza. Yara mubitekerezaga muzonsubize. Ariko nkeneye ko muzosengera. Kandi nari nazanyega habe n'inka. Nari nazanye idorari majana ye. Nari navuze ngo nunyemerera ukansengera. Ndamaze guhamuka. Idorari majana ye. None kanzisubiranyeyo. Nunyemereraga mukansengera. Suzi. Ni wanga. Nuko ga ntakundi ariko nkeneye ko musengera none ga gandakije sigara amahoro y'Imana wowe murakoze cyane oya ga urabanza wicyane reka gende tuzamusubiza muzosubiza ga amahoro y'Imana ariko pastor ubu kubabaye gute wa mugabo usubijeyo uriya mugabo ukuntu umusegera ariya amafaranga yose yari kudufasha amafaranga angana kuriya reba dufite inzu twari kwishyura amezi atatu y'inzu twarangiza kwishyura amezi atatu y'inzu reba abantu ubukene ko barabirukana tukamenya ukuntu tubigenze nyine muri iyi nzu uko urabona ukuntu tubimeze kubera n'ingene hasa twari gusigisha n'irange titukijaga mu gitaka ariko wowe sinzi musengere kandi kirindi ni na muzara wawe kandi mwatangizanye ibyo ni kanzi none ariko nyara ntakubabaye kuri ya zikiya kuri aho narumbura wo gusengera zikiya kuri aho narumbura wo gusengera zikiya se uhaye uvuga uramuzi neza reka mbaze nkubwire zikiya zikiya bari gukubita ingoma zikiya atari gukwiye zikiya ubu ngubu basigaye bamukeka ko basigaye bamukeka zikiya ikindi zikiya basigaye bavuga ko asigaye afurudi inzu kandi zikiya asigaye akubita n'umugore wiwe none kumva ko umuntu aba wogusengera ariko si byo bigutwaye iki tuzi ko buri viri zipfukamira musengere ahasigaye ibindi bizakurikiraho wite ku nyungu zawe ntazavuga ngo uwinanirwa arananuka oya ye umurimo w'imana umurimo w'imana ntabwo ari ugupfa gusa gutora umurimo w'imana ni umuhamagaro none kuvuga ngo dusengere zikiye ahubwo nujana abantu babiri mu ijuru ukabahurukana kuvuga ngo usengere zikiye nsengere zikiye kubera amafaranga sinubikora sinusengere zikiye kubera amafaranga amakuru nyako ni meza rwose ni komeye Karibu rwose none uyu munsi urabonetse urabona twagenderewe n'umugisha urabizi se nzakunda kuboneka kubera shuguri zikiyumve ariko ni gahunda y'imana yazanye gahunda y'imana oya rwose ni karibu turaguhanguye icyo cyose asante sana
Mwese wabzei baibadi? Na wali kandi wala zaati. Ahoni samu, yaza kuma zi ukumu. Uyenda moko wale nakashuru mkoga. Kwa zaati inyamatu, waza wa shambu. Na shambu ya nivi tawa. Attestation de famille. Igaragaze utambure hano hantu mwami mama. Kino kibanza ndakikweretse mwami mama. Amare mboye migisha. Mwizina ryawe Yesu. Mwizina ryawe Yesu. Mwizina ryawe Yesu. Asante sana. Imani yangu. Ibyo bihe ko bibi. Ubone tutabifata. Uzari dusubira mu ndayisi. Tutabonye muga. Mwami mama, reka mwami mama. Nyuka miwe wa demoni, isti mbano hantumizina jawe Yesu. Trouble de connaissance. Hazari fage de negative. Indikasyo pulansa de la demoni. Fage de mwami. Mizina jawe Yesu, Kristo. Na kuile kereje mwami. Asante sana mwami mwami. Mizina jawe Yesu. Aguruka. Mana yachu, nasemi da hantu hantu mwami mwami. Mwimbara gaza we zuru, kamurikano kanya mwami. Neza mirango kandi tufite imbaraga nyinshi cyakujije kandi Imana yavuze kugira ngo tukifate nuko nzahigerera kandi ko bakuru none ndakwemeje mushakisha amatike nzaje muri Egypte kuza icyo gifite imbaraga nyinshi kushaka Imana tutagi kwe kwa mu I'm going to go to the house.
ariko muzamwumvira kandi ga munasenge mugazamutegera kuba yumbe gusa kuko nakubwiye hari ibintu byinshi nasizeho niko ba pasteur babashakisha mu jumba akuru iwaje umugore wanje afite anniversaire ariko ibyo byose ntabyigure kugira ngo uze mbatabane umwumbe ntabwo uheze iminota ibiri muzamwitaba kuko tuba dufite byinshi twadukora nkabona inyota nari mfite kiriya ni igisirimba cyane tuba twaranye mu mahumbe maze iminsi irindwi icyumweru cyose yo masengesho Imana ikubabarire wenda usenge cyane bizakunda none se wateza kukanyaga ko nzaguhamagara ku wa gatatu tugahurira aramuri tukicara arantu isumbuye nzi cyangwa tuzaganira none se uyu munsi waretse ibyo ibintu byose washakaga ko tuganira tukabirangiza uyu munsi Timukaza mwifata nk'inti. Ubonye gahunda nkoze kurabona kino reko. Nibindi nakubwira muri muri Egypte, kurabona nduzo buke. Nakubwiye ngo uza wumvira. Azimana yavuze kandi bino kwizera. Nta cyanyo ni gahunda y'Imana. Itonyo nubwira abayumve. Ntabwo twa kwa matungo ni nduzo. Sina kubwira uba gutiza ibindi mu mutwe. Kuko hano ni muri santre. Hari ibintu bagenda batega mu mihanda mu maresitora. Rero tuna nishaka n'indi gahunda imana si nuko amuhamagara muzamwumvira uko mba naje aha bafite ibintu byinshi byo gukora oya nta kibazo niba ari gahunda y'imana rwose nagendejo nzaza urashyiramo inimero sawa wakoze kandi ukomeze ugire icyizere reka mbonane na pasiteri sebwugu ufite n'inama n'abatumirije kuba ko turateguye igiteraniro muzaba muhari murakoze cyane ndakijana se cyangwa ngigusigire cyangwa imbaraga zashize ngo nakereka n'ababyeyi ukabwira ko hano hashyitse umuyumbe w'imena wakoze ibifuka nta kibazo nakirangije nakiyotumye muze kubita muri toilette gahode karibu wapfura bravo amakuru mumeze mute hano neza iminsi myinshi uri kuri ya televiziyo nanjye kwirebera nyine udufilime ndabona rinda byiza nanjye nyine nahita mu rugo irungu ryankubise nanjye ariko uko ritaririmbereye neza nanjye ndabona urakoze kuza nziyo mu gihe cyane noneho reka nkubwire amakuru kagewa ejo bundi konegiteri mugisha azakubwira ngo tuzamurire mu mujyi konegiteri mugisha nibyo bundi ababwira ati reka reka yaraguhamagaye kuri telefone nanjye uzi ko yabimbwiye wamubwiye gute ubwo njyewe nyine naramubwiye ngo abantu bajya kutubona nawe se yarakubwiye wowe yakubwiye gute nanjye yarabimbwiye ariko mubwira ko bidashoboka nkahita asabye akabishamba kondegiteri noneho arantangaje asigaye yarabaye ikiraro ntapfa kwizerana cyane ntugapfe kureba umuntu ukuntu aririmba abantu bagafashwa buriya namwizeraga numvaga ko atanabikora ngereka reka nta kumwizera habe na gato yesu we ntagupfa kureba umuntu ngo umwizere buriya ngewe nabona ukuntu yaririmbaga ndavuga ngo kondegiteri uzi ko ejo bundi ntuze yambwiye ngo yaramutereze nta muntu atarakereta aho ntasezeranyije kwizera buri muntu wese uko mubonye nubwo yaba ahagarara akagira ati agahanura nicyo kibazo kwizera umuntu ari ikibazo nicyo kibazo noneho abakobwa usanga umuntu agute wabona aririmba ugahita nawe umwizera kandi ari ikirari niswe burangiye nari naramufashe nk'aho ari umuntu umwizerwa ariko buriya ndamumenye ukoze kubimbwire karibu yego yego karumanze sitari karubicyane umeze gute se tumeze neza nawe se natwe tumeze neza turakwishimiye yego opra nawe urahanga se yego ndahari kabisa opra aba yaje kunsura hano haba hari irungu
bayaje nyine kunganiriza yagize neza kabisa cyane rwose manzi rwose uramaze uranaje rwose tugize imana tukatuna gukeneye aha tukatuna usanga tuma turaganira kuri konti gitari wacu konti yabaye kirara ni ukuri nta mukobwa n'umwe atarateta muri ya korari ukureba abakobwa bose Sasa mwenye mbabwiri Awakogu wako imwewe mfitiki wazo Mufakubonu munu ni kanisa kwa za kano Kera mkawanga mweze Ese mwe mkugi wango Ubukiri situ ni ukubzi ni gisiriba sha wango kuriri mbe Nyumbiyarela batala wakogu No nese uwe wabunu munu nani kuriri mba hali ya Ukamame nyangu uwe so ngize lwa Naku tulo kuna ni aliri mba hali ya Wano wakaneze lwa Naku nye tukumbaka kalo mngize lwa ariko nani ntiwabimenya urebye ukuntu kondikitera baririmbisha abantu bakanezerwa nawe rwose icyo nzi cyo namufataga nk'umwizerwa ahubwo reka mbabwije ejo bundi nari nagiye kwa Nyaruhanga akazambwira ngo Murago yari yagiyeyo kubasengera iwabo mu rugo Murago na hano Murago yari ahageze ariko rwose Murago arasenga pe Mama shaho asenga kunyometse gute? Ah ah. Anyometse? Umva Muragwa arasenga. Opra ah. Ibyo avuga byo kunyomeka. Muragwa arasenga akambwira. Uzi ko yaje hano arasenga. Icya mbere. Yarasenze gutya we agisenga. Na hano yanicaye. Nyine arambwira ngo guko nabwo kuramo igiheko. Arakinyereka gutya. Ikindi akibona kiri muri ego. Aravuga ngo azaje kugikurayo ngaho nawe nyumvira umuntu ni ukuri kw'imana uzi ko mwemeye kandi amuzi jewe rero Muragwa ndamuzi Muragwa nta kindi kintu abashaka ni ifaranga gusa abashaka nta faranga yagusabye faranga se ni iki faranga yarazinyatse ahubwo ntabwo ari izo zo gukoresha yabwiye ko gusa ngomba kumuhereza ifaranga zitige zo kujana mu giputa gukura icyo gihe ku kindi cyari gisigaye ariko abakobwa mwabaye mute mwebwe ntimuzamusoma bibiliya ngo mwumve ko mu minsi y'imperuka hazaza abahanuzi b'ibinyoma kandi bayobeje benshi namwe rero nimureba nawe bazabayobye none se nawe rwose ubwo se abahanuzi b'ibinyoma ubu mva ngongo ibimenyetso by'ibihe bwagiye ubwo se ubwo babahera he umenye umuhanuzi w'ikinyoma n'uwo w'ukuri bibiliya izivuga ngo abahanuzi b'ukuri muzabamenyera ku mbuto zabo